hakaza rero noneho icyanyuma ni iremwa ry'ijuru rishya n'isi nshya, ibyo gukiranuka kuzabamo ari byo bizaba birangije bishyize iherezo ku bintu byose Imana yateganyirije umwana w'umuntu. Noneho rero reka tugaruke by'umwihariko ku kibazo mwari mubajije kandi abantu benshi bibaza ibyerekeranye n'intambara ya hari Magedoni. Nk'uko tubisomye hano mu byahishuriwe Yohana igice cya 16 guhera kuri uyu murongo wa 12, turagira ngo tugire ibyo tuvuga ku bijyana n'iyi ntambara. Icya mbere, intambara ya hari Magedoni ni ipfundo ry'umubabaro ukomeye. Wa mubabaro ukomeye twakomojeho twavuzeho uzabaho nyuma yo kuzamurwa kw'itorero ry'Imana. Hazabaho umubabaro ukomeye. Nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV, turabasubije mu izina rya Yesu. Ni kwa kundi butumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo tugafatanya ijambo ry'Imana n'irindi vuga butumwa ryose. Murabona rero ko turi kumwe n'umutumirwa wacu, ntabwo ari mushyashya ku Iyobokamana TV kuko ni umuntu dusanzwe dukorana ivuga butumwa mu buryo butandukanye. Reka rero tumuhereze ikaze. Mwiriwe neza kandi muraho, murakomeye? Yego, muraho cyane. Natwe turaho kandi turashima Imana. Amakuru ni meza. Wow, tuburongeye, twishimiye cyane kubakira ku Iyobokamana TV. Yego, nanjye ndishimye kongera kubabona kugira ngo tugire icyo tugeza ku bantu bakunda ibintu by'Imana kandi baduhanze amaso, baduteze amatwi aho bari hose bashobora kubikurikira muri ururimi rwacu rw'Ikinyarwanda. Muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira bamenye ngo ninde tugiye kubana muri iri vuga butumwa. Nk'uko mubivuze koko bamaze kutumenyera, si ubwa mbere tugeze imbere yabo. Ndi Pastor Nzabona Impaka Niziyusi kandi ukunda kugirana ibiganiro n'ubwoko bw'Imana hirya no hino. Yego. Mwabyumvishe rero, mbere yuko twinjira mu ijambo ry'Imana cyangwa muri topic y'umunsi y'icyo tugiye kuganiraho, ndagira ngo mubanze mudushyire imbere y'Imana kugira ngo ize kubana natwe muri iki kiganiro. Murakoze cyane ari abagiye gukurikirana n'abashobora kubireba. Iyo dufashe umwanya nk'uyu ngo dusenge Imana, aba ari byiza ngo nawe imbere ya y'ikinyamakuru cyawe ukurikiraniraho inyigisho, haba televiziyo, telefoni n'ubundi buryo bwose z'inyigisho zikugeraho, nawe ufata umwanya wo gusenga Imana kugira ngo zigire icyo zubaka mu buzima bwawe bw'umwuka. Dusenge rero. Uwiteka Mana yaturemye, Imana ishobora byose, turagushimiye kuko ngiye kuduha uyu mwanya wo kugira ngo tuganirize abatwumva bamenye uko bitegura iyi minsi tugenda tuhagararamo n'iminsi ya nyuma, ariko turiringira tudashidikanya yuko ukomeza kudufasha kugira ngo ijambo ryawe rikore umurimo waryo mu mitima y'abiteguye kuryakira. Nanjye ukamfasha mwami, kuko simvuga ibyanjye, si ubuhanga bundi cyangwa ubushyomoke, ahubwo byose tubihabwa n'umwuka wera kugira ngo bigire icyo bimarira abizera. Mu izina rya Yesu umucunguzi wacu, amen. Yes. Ibyo nshaka rero cyangwa n'abantu bagiye basaba cyane ko twaganiraho, ndashaka yuko mutwigisha, niba ari kutwigisha, niba ari kuganiriza abantu ku bijyanye n'icyo bita intambara ya ni hari Magedoni, ni ko hari Magedoni. Yes, ni intambara ya hari Magedoni. Nicyo kintu abantu bashaka cyane ko mwabibasobanurira, mwabigisha, ni intambara izaba imeze gute, Bibiliya ibivugaho iki, byose nibyo biri buze kugira iki kiganiro tugiye kugirira ku Iyobokamana TV. Umuntu atagira ubundi mudusobanurira hari Magedoni bisobanuye iki n'iki, mbese ubwo muratwinjiza nyine muri iri vuga butumwa. Murakoze cyane, kandi ndanashima n'abantu baba bafite amatsiko yo kugira ibintu bamenya byo mu byanditswe byera, kuko biba byerekana yuko abantu nyine bashaka gukura mu buzima bw'umwuka. Bibiliya ni igitabo gikomeye, nta muhanga wacyo, nta uravuga ngo ibirimo byose ngo yakwiha kubisobanura, kubera yuko nawe ubwe ataba bisobanukiwe. Imana iduhaho ibyo ishaka ibinyujije mu buryo bumwe cyangwa ubundi, haba mu nyigisho,
haba mu busobanuro duhabwa n'umwuka wera, haba mu busobanuro tugezwaho n'abandi banyamwuka bagiye bagira ibyo bandika ku bijyanye na Bibiliya. Ubundi hari Magedoni ni ijambo tubona mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana. Kugira ngo tuze kubiganiraho no kumva uko biteye, birasaba ko tubanza gusoma Bibiliya, kuko ibyo tugiye kuvuga ni iby'Imana. Turasoma rero mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana igice cya 16 duhereye ku murongo wa 12. Ubundi byahishuwe ni igitabo kivuga cyane ibijyana n'imperuka, ibijyana n'ibihe bya nyuma. Ibyahishuwe rero ni igitabo kigizwe n'ibice 24 muri ibyo bice. Kugira ngo twinjire neza muri iryo jambo, birasaba yuko dusoma aho mu byahishuriwe Yohana igice cya 16. Yego yego. Murongo wa 12 haravuga ngo: Marayika wa gatandatu asuka urwabya rwe mu ruzi runini Ufurate, amazi yarwo akamira kugira ngo inzira y'abami baturuka iburasirazuba yitegurwe. Nuko mbona mu kanwa ka cya kiyoka no mu kanwa ka ya nyamaswa no mu kanwa ka wa muhanuzi w'ibinyoma havamo imyuka itatu mibi isa n'ibikeri, kuko ari yo myuka y'abadayimoni ikora ibitangaza igasanga abami bo mu isi yose ngo ibahururize kujya mu ntambara yo ku munsi ukomeye w'Imana ishobora byose. Ibateraniriza ahantu, iyo myuka mibi ibateranyiriza ahantu mu Ruheburayo hitwa hari Magedoni. Amen. Amen. Aya ni amagambo rero dusomye hano yuko marayika yavugije impanda. Ubundi umurongo wa mbere cyangwa umutwe w'izi nyigisho Yohana avuga hano muri iki gice cya 16 haravuga ngo ibyago by'imperuka bitera. Nubwo abantu bagenda bagira ibyago, tukagenda tugira intambara hirya no hino mu bihugu bitandukanye, hagiye habaho n'intambara z'isi yose, k'intambara ya mbere y'isi yose yarabaye, bivuga ngo abari mu isi bose bagira imidugararo, kandi buri gihugu kiparitisipa kuba muri iyo ntambara. Nibyo byirwa intambara y'isi yose. Ni ya kabiri y'isi yose nayo yarabaye. Hagenda rero haba n'izindi ntambara zikomeye n'izoroheje zigenda ziba hagati y'igihugu n'ikindi. Ndetse no mu gihugu imbere hari igihe bene igihugu bwabo nabo basubiranamo bakarema intambara. Ibyo byose rero ni ibyago biba bigwiririye abantu. Ariko mu iyerekwa Yohana yagize, we aravuga ngo ibyago by'imperuka noneho. Hariho imperuka y'ibihe byose. Twigeze tubiganira hano ku iyobokamana n'ubundi, ubwo twari kumwe n'umukozi w'Imana Pastor Zigirinshuti Michel, tuvuga ibyerekeranye n'umunsi w'Uwiteka. Mu munsi w'Uwiteka twavuzemo ibintu byinshi bizaba. Bimwe muri byo nk'uko twari kwana bibasezeranyije harimo n'iki ngiki cyitwa hari Magedoni, intambara ya hari Magedoni. Tubibutse yuko umunsi w'Uwiteka ugizwe n'ibintu byinshi bizawuberamo, kugira ngo tubone uko twinjira neza kuri iki tugiye kuganiraho, nuko twibutsa bimwe mu bigize umunsi w'Uwiteka. Yego. Ibyo rero bigize umunsi w'Uwiteka mu rukurikirane rwabyo nk'uko byahanuwe n'abahanuzi bera b'Imana, Imana ikabibahishurira, tukagenda tubona uburyo ki bizagenda bikurikirana. N'ubundi birasaba yuko twongera kugira icyo tubivugaho. Hari ukuzamurwa kw'itorero ry'Imana. Abakristo bose bakunda Umwami Yesu Kristo bataryarya, meme ndetse n'abaryarya barabizi yuko itorero ry'Imana rizazamurwa. Twarabivuze, ntabwo ngira ngo mbigarukeho. Icyo ni icya mbere mu bigize umunsi w'Uwiteka. Noneho icya kabiri ni uko hari igihe cy'umubabaro ukomeye uzakurikiraho mu isi, abantu b'Imana bamaze kuyikurwamo. Icyo gero kirimo umubabaro ukomeye, hazamo n'iki kintu cyahari Magedoni, aricyo tuza kuvugaho mu buryo burambuye nyine muri uyu mwanya Imana iduhaye wo kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Noneho tukabona ikindi cya gatatu kigize umunsi w'Uwiteka, ni ukugaruka kwa Yesu mu cyubahiro cye.
akaboho akabonwa n'abantu bari mu isi yose noneho kuko bwa mbere aza gutwara itorero ntabwo azakandagira hano ku isi ariko aho bita kugaruka kwa Yesu Kristo retour de Jésus dans son gloire kugaruka kwa Yesu mu cyubahiro cye azabaje noneho gutegeka abantu no kwerekana ubwami bwe ku mugaragaro hakaza noneho umubabaro ukomeye cyangwa se urubanza rw'amahanga yose Kristo bwe ari umucamanza w'abari mu isi hakazabaho n'ibindi bigize umunsi w'Uwiteka byirwa ubwami bwa Kristo bw'imyaka igihumbi nabyo tuzavugaho mu nyigisho yihariye ubwami bwa Kristo bw'imyaka igihumbi n'imiterere yabwo ku bana b'abantu hakaza ibohorwa rya Satani kubohorerwa kumara igihe gitoya kugira ngo abone uko acirwa urubanza no gucirwaho iteka ubwa nyuma kubera ko mu bwami bw'imyaka igihumbi azaba yaboshywe noneho hagakurikiraho umuzuko wa kabiri n'urubanza rw'abanyabyaha bazazuka icyo gihe kuko mu muzuko wa mbere hazazuka gusa abari barapfuye bizera Kristo Yesu nk'umwami n'umucunguzi wabo kandi bakijijwe by'ukuri nibo bazazuka ku muzuko wa mbere muri iki gihe rero nanone hazabaho kuzuka kw'abanyabyaha b'abantu bose bapfuye uhereye mu gihe cy'isezerano rya kera kugeza mu gihe isezerano rishya rizaba rimaze kuko tutazi umunsi n'igihe bizaberaho hagakurikiraho ikurwaho ry'ijuru n'isi rya none ibyo Petero avuga mu rwandiko rwa kabiri yanditse mu bice bitatu guhera ku murongo w'icyenda atubwira uburyo hazabaho ikurwaho ry'iyi si turimo ndetse n'ikirere isanzure bigakurwaho rwose bikongowe n'umuriro hakaza rero noneho icyanyuma niremwa ry'ijuru rishya n'isi nshya ibyo gukiranuka kuzabamo ari byo bizaba birangije bishyize iherezo ku bintu byose Imana yateganyirije umwana w'umuntu noneho rero reka tugaruke by'umwihariko ku kibazo mwari mubajije kandi abantu benshi bibaza ibyerekeranye n'intambara yahari Magedoni nk'uko tubisomye hano mu byahishuriwe Yohana igice cya 16 guhera kuri uyu murongo wa 12 turagira ngo tugire ibyo tuvuga kubijyana n'iyi ntambara icyambere intambara yahari Magedoni ni ipfundo ry'umubabaro ukomeye wa mubabaro ukomeye twakomojeho twavuzeho uzabaho nyuma yo kuzamurwa kw'itorero ry'Imana hazabaho umubabaro ukomeye kuko icyo gihe itorero rivuye mu isi kuko tubisoma mu rwandiko rwa kabiri Paulo yandikiye Abatesalonike yuko hazabaho amayoberane y'ubugome ngo n'ubu yatangiye gukora ariko akazaba atazahishurwa rwose uyabuze ubu atarakurwaho uyabuze ubu rero byashyizwe ahagaragara n'umwuka wera w'Imana ko ari itorero ry'Imana rituma Antikristo atinyagambura Antikristo se byo bishatse kuvuga iki ni umugabo uzahaguruka kuba umutegetsi w'isi yose nyuma y'uko itorero ry'Imana rizamuwe icyo akora amayoberane no gukora kwe n'ubugome bwe n'umwuka wa Antikristo byaratangiye gukora ariko bizashyirwa ku mugaragaro burundu itorero ry'Imana ritakiri kuri ubu butaka ritakiri kuri isi noneho rero ubwami bwa Antikristo nubwo tutabivuzeho cyane burya nta kuvangavanga ibintu byose ngo twigishe ibintu byinshi mu isomo rimwe ubwo bwami rero bwa Antikristo buzashyira iherezo ku mateka y'amahanga yose akaga kose kazaba mu isi mu gihe cy'imyaka itatu n'igice bivugwa mu byanditswe byera kazarangira habayeho iyi ntambara ikomeye ari nayo izasohoza iby'abahanuzi bavuze kubijyanye n'umunsi w'Uwiteka iyi ntambara ikomeye izabihagarariwe na Antikristo ndetse akayishoramo abami bose bo ku isi kuko twabisomye bizashyira akadomo ku iherezo ry'amateka y'abantu nibyo bavuzweho n'abahanuzi icya kabiri hari Magedoni ubundi bishatse kuvuga iki ubwabyo mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana niho twabonye iri jambo nyine hari Magedoni
iri jambo ubwaryo ni ijambo ry'igiheburayo nkuko twasomye ngo iyo myuka iteranyiriza abami bo mu isi n'ingabo zabo ahantu mu giheburayo hitwa hari Magedoni. Iri jambo ro rikaba ryigabuyemo kabiri, hari hari risobanura umusozi, na Megido risobanura gushwanyagura, kwica, gutemagura, kwangiza, kurimbura. Wayahuza yombi rero ugasanga ahuriye mu ijambo rimwe rivuga ngo umusozi w'irimbukiro. Hari Magedoni nicyo bishaka kuvuga, umusozi w'irimbukiro, kuko hazabera ibintu bitigeze bibaho mu mateka y'isi. Noneho rero ahangahe hari Magedoni birashaka kwerekana ko intambara ya nyuma ariho izabera, niyo ntambara ya nyuma ikomeye mu ntambara zagiye zibaho mu mateka y'isi. Abandi bahanga babona ko ariyo ntambara ya gatatu y'isi yose. Noneho rero ibyibazwa n'abantu benshi ariyo ngingo ya gatatu muri iki kiganiro, kuki intambara ya nyuma iyo ya hari Magedoni igomba kubera mu Isiraheli rwagati, kuko hari Magedoni ni umusozi uri mu Isiraheli. Noneho hari impamvu zigeze kurenye zituma iyi ntambara ariho izabera mu gihugu cya Isiraheli. Mbere bigeze bahita muri Palestina, kubera ko igihe Abisirayeli bari baratatanyirijwe hirya no hino barambuwe Yerusalemu n'igihugu cyabo, bakamara imyaka irenga 1800 barambuwe igihugu n'ubwene igihugu bwabo batataniye hirya no hino ku isi. Icyo gihe rero aba ibihugu by'Abarabu n'Abaromani n'abandi baraje bahatuza abandi bantu, maze Isirayeli isa n'isibwe ku ikarita y'isi, nibwo ijambo Palestina ryabayeho. Noneho rero iyi ntambara niho izabera. Impamvu ni iyi, ni ukubera ko mu Isiraheli aho hari haritswe muri Palestina ni ahantu horoheye abantu bose baturuka mu migabane itandukanye y'isi kuhagera, bifashishije inyanja ya Mediterane. Bifashishije iyo nyanja bituma abaturuka muri Aziya, Afurika, Uburaya bahahurira bitabagoye. Kandi ni naho nanone hahurira amahanga menshi bifashishije umuhanda munini ku rwego rw'isi, kuko ari naho haboneka umuhanda munini womokeranya Uburaya, Ubuhinde, Aziya ndetse na Afurika, cyane cyane banifashishije Canal ya Suez. Ibyo rero bizaba byoroheye ingabo z'amahanga kuhagera vuba, guhurira mu ntambara yitwa ngo intambara ikomeye yo ku munsi ukomeye w'Imana, cyane ko Imana izabishaka guhorera amaraso y'Abayuda yamenetse ku isi uhereye kera kose mu isezerano rya kera ndetse no mu isezerano rishya. Noneho icyo ni icya mbere gituma iyi ntambara nyine ariho izabera nk'uko ubuhanuzi bubitugaragariza. Icya kabiri, Abayuda aribo bene Aburahamu twita Abayisirayeli, mu bihe by'imperuka bazaba baragarutse muri icyo gihugu cyabo nk'uko ubuhanuzi bubivuga, bazatatana. Ariko mbere y'uko ibi byose biba na Yesu akagaruka gutwara itorero, bazaba baragarutse mu gihugu cyabo harongeye kwirwa mu Isiraheli nk'uko bimeze ubu. Murabyibuka yuko mu cya 1948 guhera mu kinyejana cya mbere bahunga bava mu gihugu cyabo bameneshwa bakakirukanwamo, abandi benshi bakicwa, bamara iyo myaka yose ibyo binyejana 19 batataniye hirya no hino ku isi. Ariko kubera amasezerano y'Imana n'umugambi wayo ndakuka igira ku bwoko bwayo, yarabacyuye mu cya 1948 barongera baragaruka. Ubuhanuzi rero buvuga yuko mu gihe cyo kugaruka muri icyo gihugu bazaba bazanye ubutunzi bwinshi bw'amahanga bari barahungiyemo. Wabisanga muri Yesaya igice cya 60 umurongo w'8. Ibyo byerekana neza ko bazatahukana ubutunzi bwinshi bw'amahanga. Noneho kandi si n'ubutunzi gusa, bazaba banatahukanye n'ubwenge bwinshi, ari abatekinologe bafite ikoranabuhanga ku rwego rw'isi. Bazaba ari abantu bafite ibyo bintu byombi, bafite ubutunzi kandi bafite n'ubwenge. Ibyo bizatuma baba bakire kuruta ibihugu byinshi baturanye nabyo.
bibazanire ishyari noneho no kubarwanya kandi murabizi yuko bakikijwe n'ibihugu by'Abarabu kandi ntibabakunda barabo ntibakunda abayisiraheli none icyo gihe rero kubera ubwo bwenge n'ubutunzi n'ubuhanga ariko binakurikiranye n'amasezerano y'Imana yagiranye na basekuruza babo ntabwo bazabarwanya ngo babashobore ahubwo bazabagirira ishyari bajye babagabaho ibitero kugeza ubwo babagambanira mu isi yose ibijundike noneho barangajwe imbere rero n'uburusiya ari bw'ubuhanuzi bwita Gogi amahanga azahuza inama yo gutsemba abayuda bose nk'uko Hitler yigeze abigerageza akabahururiza amahanga kubarwanya bigatuma yicamo miliyoni 6 icyo gihe mu ntambara ya kabiri y'isi yose nubundi rero bazongera guhuza inama bati babamareho nubundi bigeze babigerageza ariko ntibyashoboka hari igihe isi yari imaze kubagera guhagurukira kubagerageza ngo kubigerageza ngo babamareho mu ntambara yo mu 1967 ubwo Misiri, Siriya, Yorodaniya n'ibindi bihugu harimo na Irani, harimo na Iraq ndetse n'ibindi bihugu by'Abarabu byari bitarigaragaza ariko biryamiye amajanja kugira ngo bimareho ikirwa Isiraheli. Misiri na Siriya nibyo byari byamaze kwitangaza yuko bigiye kuyobora urwo rugamba rwo kubamaraho mu ntambara yiswe iyi minsi 6. Barabigerageje ariko ntibyashobotse kuko isaha y'Imana ntabwo iragera kugira ngo batsembehe ubwoko bwa Aburahamu kane ntibazanabishobora nubwo isi yose izabahagurukira. Icyo gihe rero amahanga azahuza inama yo kongera kubatsemba atsemba abayuda bose ku isi kuko yibwira ibyo wabisoma mu gitabo cy'umuhanuzi Zekariya ibice 12 umurongo wa 3 ukabisoma muri Mika ibice 2 umurongo wa 11 n'uwa 12 ukabisoma muri Zaburi ya 83 umurongo wa 3 kugeza 5. Ikindi kandi itoro rizaba ryazamuwe ryarakuwe mu isi buri itorero rifatiye isi runini ndetse n'Abisiraheli barimo kubera yuko niryo ritakambira Imana Kristo akibuka ko ari umukwe waryo kubera ko yari koya amaraso ye ku musaraba nicyo gituma akagahenge tubona ku isi hajya kuza ibyago bikomakomeye ibyorezo byaza abanyetorero bagatega amaboko bagasenga Imana bigatuma Imana yibuka umugeni wa Kristo ibintu bikagenda neza abisi babona agahenge karaje bataho twari dushize ariko ntibajya baha agaciro itorero ngo bamenye ko ribigize mu ruhare reka ejo bundi rikurwe mu isi rero nihisi zajya yamenya yasobanukirwa ko burya ba bantu birwa itorero bari bayifatiye runini. Imana idufashe kuba mu itorero neza kugira ngo tuzakizwe umujinya wenda gutera rizaba ryarakuweho rero abahamya ba Yesu bose barakuwe ku isi nicyo gituma isi zihereza Satani kumugaragaro kugira ngo imareho abashobora guhagararira Imana hano ku isi bazajya kubishakira rero mu Bayuda nk'uko bivugwa mu byahishuwe igice cya 12 ngo cyakiyoka kibonye ko kibuze wa mwana noneho akaba anyako wajyanwe ku Mana uwo mwana uvugwa hariya mu byahishuwe ni Kristo Yesu ng'umutwe w'itorero n'itorero rye nk'igihimba cye kuko birivuga yuko turi umubiri we nawe akaba umutwe wacu uyu mwana azasahurwa ajyanwe ku Mana ngo cyakiyoka kibonye ko kitamubonye kijya guhiga wa mugore wamubyaye uwo mugore wabyaye watumye itorero rivuka ni n'Abisiraheli baba bavugwa kuko niba umukiza w'itorero yakomotsemo mu mwari wabo w'umuyahudikazi wirwa Maria niwe wabyaye umukizi. Icyo gihe rero ngo uyu mugore wabyaye watumye itorero rivuka rikaboneka ku isi ba Kristo bene data mujye mukunda Isiraheli nubwo none yihakanye Yesu kamubambisha ku mugaragaro n'ubu bakaba batamwemera ko ari Mesiya wabo ariko mu by'ukuri hari ikintu cyiza badukoreye kubera yuko babyaye umukiza w'abari mu isi yambara umubiri anyuze muri bo nk'uko bwari ubuhanuzi bwa kera Imana yari yarabwiye Aburahamu yuko amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha muri we uwo mugisha wavugwaga rero muri Aburahamu ni Kristo Yesu watumye abari mu isi twese dukomorerwa kubona ubugingo buhoraho narwo turasenga Imana imigisha ikatuzaho yari ikwiriye kujya muri bene Aburahamu bonyine narwe tugenda dufataho ikimanyu bikesheje amaraso ya Kristo Imana ihabwa icyubahiro. Abisirayeli ndabakunda rero kubera icyo kintu kiza Imana yabakoreyemo kandi nk'uko Pawulo abivuga mu rwandiko yandikiye Abaroma igice cya 9
n'icya cumi ndetse n'icya cumi na rimwe atinda cyane ibyo bicuko ari bitatu atinda kubiserekana icyo batumariye n'amaherezo yabo n'uburyo Imana izongera kubagarukaho nabo bakavamo abakiranutsi b'Imana titukage rero tuvuga ngo banze Yesu gusa tugarukiraho tujye tumenya yuko hari iki Imana izakora mu gihe cya nyuma bakongera bagahindukirira Mesiya uwo basekuruza wabo babambye ku mugaragaro icya gatatu gitumye intambara izabera aho ngaho mu Isiraheli nuko nanone hari byinshi tubona Imana yagiye ikorera iyo ngiyo mu Isiraheli nk'uko ubuhanuzi n'ubundi bwabivugaga kugira ngo tumenye neza yuko Imana itataye ubwo bwoko bwayo bw'abayisiraheli izongera rero ibagarukeho hari abahamya babiri dusoma mu byahishuri Yohana igice cya cumi na rimwe kugira ngo tubyumve neza reka dusoma ayo magambo icya gatatu gituma iyi ntambara izaremera cyane mu bwisiraheli igice cya cumi na rimwe dusome duhereye ku murongo wa karindwi cyangwa duhere ku wa kane niho tubyumva neza abo bahamya nibo biti bya Elayo bibiri n'ibitereko by'amatabaza bibiri bihagarara imbere y'umwami w'isi kandi iyo umuntu ashatse kubagirira nabi umuriro ubava mu kanwa ukotsa abanzi babo kandi nihagira umuntu ushaka kubagirira nabi uko niko akwiriye kwicwa bazaba bafite ubushobozi bwo gukinga ijuru ngo imvura itagwa mu minsi yo guhamya kwabo kandi bafite ubushobozi bwo guhindura amazi amaraso no guteza isi yose ibyago uko bashatse kandi nibarangiza guhamya kwabo inyamaswa izazamuka ivuye ikuzimu irwane nabo ibaneshe ibice intumbi zabo zizarambarara mu nzira nyabagendwa yo mu mudugudu munini ari wo witwa Sodomu no muri Egiputa mu mvugo y'umwuka ari naho umwami wabo yabambwe nuko abo mu moko n'imiryango n'indimi n'amahanga bazamara iminsi itatu n'igice bareba intumbi zabo ntibazazikundira guhambwa mu mva abari mu isi bazazishima hejuru bazikina ku mubyimba banezerewe bohererezanye impano kuko abo bahanuzi bombi baba bazaga bari mu isi iyo minsi itatu n'igice ishize umwuka w'ubugingo uva ku mana winjira muri bo bahera ko barahaguruka ubwoba bwinshi butera ababibonye bumva ijwi rirenga rivugira mu ijuru ribabwira riti nimuzamuke muze hano nuko bazamukira mu bicu bajya mu ijuru abanzi babo babireba uwo mwanya habaho igishyitsi cyinshi kimwe cya cumi cya wa mudugudu kiragwa icyo gishyitsi cyica abantu ibihumbi birindwi abasigaye baterwa n'ubwoba bahimbaza Imana nyirijuru ishyano rya mbere rirashize dore rya gatatu ishyano rya kabiri rirashize dore rya gatatu riraza vuba n'amahano n'amashyano azabaho ibi ntabwo twakwinjira muri detail cyane kubisobanura umurongo ku wundi ariko noneho bimwe mu bizatuma mu Isiraheli habera ingorane z'iyi ntambara ikomeye abantu bose abahanga yose yo kwisa kumva yajya yo gutangaho umusanzu wo kubatsemba nuko naba bahamya babiri baba Isiraheli bazaba bahagurukijwe n'Imana bagahanura iminsi igihumbi na magana abiri na mirongo itandatu bambaye ibigunira niko mu mirongo tutasomye haruguru havuga ugupfa kwabo no kuzuka kwabo ako kanya ngo bizaba byazaniye isakaga gakomeye nk'uko tubisomye ngo bitume bumva mu Isiraheli nta kiza bahifuriza ko ibiturukayo byose ari ibyago biteza abari mu isi noneho rero icya kane nk'uko twavuze ngo turavuga ibintu bine bituma iyi ntambara izabiremereye mu Isiraheli nuko mu kanwa ka cya kiyoka n'abambari bacyo uko ari babiri mu kanwa ka cya kiyoka na ya nyamaswa n'umuhanuzi w'ibinyoma hazasohokamo imyuka itatu mibi isa n'ibikeri isange abami bo mu isi ibakoranyirize kujya muri iyo ntambara ibyo rero bizatuma abari mu isi bose bakoreshwa n'imyuka mibi kwanga Isiraheli urwango runuka nk'uko twabibonye mu bice cumi na bitandatu by'ibyahishuwe umurongo wa cumi na gatatu kugeza cumi na gatandatu
Satani azi ko Yesu agomba gushinga intebe ye y'ubwami bwe muri Yerusalemu. Uko yashatse kuburizamo umugambi mu kuza kwe ubwa mbere hano mu isi, muzi ko yashatse kumwicisha Herode akiri uruhinja, agashaka no kumutsemba rwose akoresheje abaromani n'abayahudi bakamubamba ku musaraba, byose kwari ukurwanya umugambi w'Imana Kristo Yesu yari ashoreye wo gucungura abana b'abantu. N'ubundi rero azashaka n'ubundi kuburizamo ubwami bwa Kristo azabashaka gushinga ku isi bw'imyaka igihumbi. Nicyo gituma azahagurutsa amahanga yose gutera I Yerusalemu kugira ngo arwanye Abayuda, ariko ntazabishobora. Igitabo cy'Ibyahishuriwe Yohani igice cya 19 ku murongo wa 19 kitubwira ko atazashobora kugera kuri uwo mugambi wo kubatsemba. Noneho rero amaherezo y'iyo ntambara ya Harimagedoni, Yesu wenyine azamanuka nk'uhuruye azanwe no tabara itorero ry'Abayuda cyangwa ubwoko bwa bene Aburahamu, no guca agasuzuguro k'abanzi b'Imana, kandi azarangiza neza iki kibazo nk'uko ubuhanuzi bugenda bubivuga. Icyo rero cyari kimwe mu bintu byinshi bivugwa kuri Harimagedoni. Ubwo ni icya mbere turakirangije, ariko noneho tukareba n'amahanga yose yo mu isi uko azaba yifashe muri iyo ntambara. Amahanga yose azaba ahagarariwe rero nguko Bibiliya yabitubwiye. Mu gihe cyo kurangiza intambara ya kabiri y'isi yose, amahanga menshi yabigize nk'uruhare mu kurangiza intambara ya kabiri y'isi yose. Ingabo nyinshi zo ku isi zakoze ihuriro rimwe ngo zirwanye Abadage. Hari Abanyaburayi barihuje, Abanyamerika babizamo, Abanyafurika babizamo, Australia ibizamo, Nouvelle-Zélande ibizamo, Ubuhinde, Uburusiya n'Abaseribe, abera n'abirabura, bose bahagurukiye icyarimwe kugira ngo bahuze imbaraga zo kurangiza iyo ntambara. Nk'uko rero ibyanditswe byera bibitugaragariza, mu ntambara ya nyuma y'ihari Magedoni hazabaho ihuriro ryo kwishyira hamwe ngo barwanye Israheli. Ibyo wabisanga nanone muri icyo gice cy'Ibyahishuwe cya 16 kwasomye dutangira izi nyigisho. Aha rero hadufasha gutekereza neza ku magambo y'ubuhanuzi bwa Zekariya avuga ngo uwo munsi nzahindura Yerusalemu ibuye riremerera amahanga. Zekariya ibice 12 umurongo wa 3. Ibyo ni ukuvuga ngo Yerusalemu izahinduka ikibazo mpuzamahanga, ku buryo ibihugu by'ibihangange n'umuryango w'abibumbye bizajya byicarira ikibazo cya Israheli bihaguruke mu nama bitakirangije. Ibyo rero byaratangiye, ngira ngo abatega amatwi radio, abareba amateleviziyo n'ibindi binyamakuru bitandukanye, ubu Israheli imeze nk'iyananiranye, imeze nk'igihugu cyananiranye rwose. Kubera iki? Umuryango w'abibumbye uraterana ukavuga ngo turashaka ko Abisirayeli basubiza abana b'intara zabo babambuye muri 67. Israheli kagira gutya ikabaha hakandu gatoye. Njyewe nageze mu Israheli muri 2011, batujyana ku musozi munini mu ntara ya Gorani. Aho ngaho baratubwira bati aha mbere y'intambara y'iminsi 6 hahoze hitwa aha Abasiriya, ariko twahigaruriye icyo gihe. Tumaze kuhigarurira amahanga yarakwinginze ngo tuhabasubize, ariko ntibishoboka. Tutesa kubera iki? Ngo ni ukubera yuko n'ubundi nibo badushojeho intambara, bazi ko bagiye kutumaraho, ntihasigara umuntu n'umwe. Icya kabiri, iki gihugu bari kutubwira ngo tugende tukibasubiza, n'ubundi cyahoze ari icyacu, zari intara zacu ku ikarita ya Bibiliya y'isezerano rya kera mu murage wa sogokuruza Aburahamu, n'ubundi hari ahacu. Icya gatatu, tutahakundiye yuko twahahawe n'Imana mu murage Imana yaraze ba sogokuruza, nuko na sogokuruza wacu Aburahamu yahatanze amafaranga y'amadenari yageze kuri 400 ubwo yaguraga intara yose ya Makipera kugira ngo ahagiririmbe ibyo kuzajya rishyingurwa mu Abisirayeli. Ubwo rero ibyo bintu bituma tudashobora kuhabasubiza burundu, ahubwo aho twafashe nyine twarafashe, cyakora hari udusozi tumwe tumwe twagiye tugenda tubasubiza, ariko ntabwo dushobora kuhasubiza hose. Ibyo nibyo batwibwiriye. Noneho
turavuga ngo nk'abasomyi ba Bibiliya dusobanukiwe neza burya uburyo Isiraheli igihagaze mu masezerano y'iby'Imana yabavuzeho. Yego. Kandi yo aho muri Korani baheze ibintu byinshi bagashora ku isoko mpuzamahanga babinyujije mu nyanja ya Mediterane bigatuma baba batunze nk'uko Imana yari yarabibabwiye. Yego. Ibyo rero ni bigaragaza yuko amahanga azajya barwanya nanone agira ngo barebe yuko babibasubize bazahinduka rero ikibazo mpuzamahanga niho nari imvuze Roni ntizabishobora umuryango w'abibumbye Amerika ntabwo yabishobora nubwo ari n'inshuti z'Abisirayeli kuko n'ubundi Amerika yigeze igerageza kubabwira ngo nimusigeho ariko Abisirayeli barabatombokana barabyanga ngintambara y'iminsi 6 Amerika yabwiye ngo birinde kubanza igitero mu Barabu ariko bagarutse bakora inama abasirikari bakuru ndetse n'abatoya bati nidukomeza kwishinga inama z'igihangange ngo nuko ari inshuti yacu baraducucuma kireba kiraza kije guhamba intumbi ariko turaba twashize tube tuvuye mu nama no kuvanga abanze bahohe mu ifirimbi yo kubitwemerera twebwe tugende sibwo ku itariki 5 z'ukwa gatandatu 1967 11:14 za mu gitondo bagabye igitero cy'indege Amerika itabizi n'abarabo batabizi abasirikari babo bari mu misozi ya Gorani indi batayiri muri iri muri Sinai bategereje chef d'état major w'urugamba kwa huha mu ifirimbi ngo bamanukire rimwe basenye Israeli banabatsembe babamareho Israeli ikabatungura kuri uwo munota wa 14 ikahira ko ihitira ku kibuga cy'indege cya Misiri ahari hiteguye indege ziza kujya kubatwika uwo mwanya kuwo munota ibatwika indege z'intambara 300 Yesu we. Ubwo rugamba rwo mu kirere ukabarora tangiye abarabo bakubura amaso babona ikibuga kiri gushya n'amabombe y'Abisirayeli yacyangije ku buryo hatabaga hagishobora guhagurukira indege cyangwa ngo ihagwe barumirwa abarabo bati karabaye Isiraheli bigenjite ko twari bubamareho none bakaba bakoze kiriya kintu iyo ntambara yo mu kirere yamaze iminsi 2 mu masaha 48 bari bayirangije bashenye ibirindiro byose by'abarabo z'ingabo zirwanira mu kirere rugamba rwo ku butaka barurwana iminsi 3 ku munsi wa 5 basa n'ababirangije ku wa 6 bashakaga gufata kapitali ya Misiri n'iya Siriya ngo bakubita abaginga babamareho ariko abanyepolitiki babo baranga ibyo nibyerekana ngo bari kurwanira mu mugambi w'Imana nubwo banze Yesu ariko Imana ntigisubira ku cyo yatanze ibyo yabavuzeho igenda ibisohoza yego muri iyi ntambara rero amahanga yose yo ku isi azabahagarariwe ihari Magedoni mu gihe cyo kurangira kw'intambara ya kabiri nguko tubivuze n'ubundi amahanga yari kusanyije nibwo yashoboye nyine kurangiza intambara ya kabiri y'isi yose aha rero hadufasha gutekereza ku magambo ya Zekariya igice cya 12 umurongo wa 3 niho twari tuvuze yuko Isiraheli izabera amahanga yose kibazo mpuzamahanga ariho Zekariya hanuye ngo izabibuyeriremerera amahanga none n'uyu munsi kandi niko biri ntacyo abantu bashobora gukora ngo bongere bakuri Isiraheli mu gihugu cyabo barafatishije byararangiye ahubwo bazabica muri ko nabo bari gupfa kubera yuko Isiraheli ni kimwe mu bihugu bimaze kwirwizaho intwaro za kirimbuzi ubwo rero umunsi bakoze kumbarutso muzaba mwumva akazabera muri isi ari no cyo gituma abakristo bizera Imana dukwiriye guhora twiteguye kuko ibimenyetso bene Adamu bari kugenda bagaragaza byo kurangiza uyu mubumbe biragenda birushaho kuboneka nkuko twabivuze mu bindi bimenyetso noneho rero Yesu Kristo dore uko amatsinda y'ingabo z'abami bo mu isi Bibiliya yagaragaje uburyo bazaba bahagarariwe muri hari Magedoni muri iyo ntambara ya hari Magedoni amatsinda y'ingabo zo ku isi azaba ahagarariwe muri iyo ntambara kandi buri tsinda ryose rizaba ryahuruje ingabo z'abasirikari bakomeye kandi benshi cyane kugira ngo bashobore kujya kurwana iyo ntambara yo gutsembaho ubwoko bwa Isiraheli ariko hazagwa amahanga menshi y'abantu kubera yuko Imana izabiri kumwe n'ubwoko bwa Aburahamu itsinda ry'abaromani n'abandi banyaburaya bazaba bayobowe n'ibihugu 10 bikomeye kurusha ibindi mu muryango w'ibihugu by'ubumwe bw'Iburayi Union Européenne cyane ko ibi bihugu by'Iburaya ari byo bizaba byaravutsemo antikristo bazagera aho
bahagurukira Yesu Kristo n'abera be kumurwanya nibabona bamubuze nguko twabivuze haruguru noneho bajye kurwanya Isiraheli. Daniel yarabihanuye mu bice 11 murongo wa 41 no wa 45 ni husanga ayo matsinda tuvuze haruguru. Umugabane wa Afurika uzabuhagararewe na Misiri, Libya, Ethiopia n'ibindi bihugu bya Afurika bizashimikira kuri ibyo ngibyo bijye kurwanya Isiraheli. Ubwo buhanuzi busanga muri Daniyeli ibice 11 guhera ku murongo wa 42 niho ubona uko Afurika izabihagarariwe muri iyi ntambara. Hakaza ibihugu byo mu burasirazuba bw'isi byahanuwe na Daniyeli 11:44. Uruzi rwa Efurate ruzakama kugira ngo habonekemo inzira bariyeri kurweho ku ngabo zizaturuka muri mwa Yenoriya muri bere abihugu byo mu burasirazuba. Icyo gihe zihururire kujya muri iyo ntambara ikomeye nk'uko byahanuwe n'abahanuzi. Aho niho hazanyura ingabo z'Ubushinwa, Ubuhinde, Ubuyapani n'ibindi bihugu by'Abarabu n'ibigendera ku mahame y'idini ya Isilamu. Bose bazaba birukanka banezerewe bahimbaye cyane ko bazaba bashaka gutsemba Isiraheli uwo bamaze imyaka n'imyaka bamwita umwanzi wabo, cyane cyane Abarabu n'abandi bose barwanya Isiraheli. Erega bene data, Bibiliya nicyo nyikundira, buriya Bibiliya ni ijambo ry'Imana. Ibintu byose uko bizakurikirana ubisanga muri uyu muzingo w'iki gitabo cyera cy'Imana. Twavugaga rero mu bihugu byo mu burasirazuba, ariko nibyo mu majyaruguru nk'uko byahanuwe n'umuhanuzi Ezekiyeli mu bice 38, nabyo bizaba bihagarariwe. Mu majyaruguru hazaturuka ingabo z'umwanzi ukomeye cyane wa Isiraheli n'ingabo z'Uburusiya. Aho rero niho hazabera isibaniro muri iyo ntambara. Iyo rero ni intambara ya Harimagedoni twavugaga uburyo imiterere yayo izabiteye. Hari n'ibindi byinshi twavuga kuri iyi ntambara, ariko byose ntiri kwabirangiza mu kiganiro kimwe. Iyi ntambara izaba ari intambara ikomeye yo ku munsi ukomeye w'Imana ishobora byose, cyane ko hazaba harimo no guhorera ubwoko bwa Aburahamu nk'uko twagiye tubivuga. Noneho rero Harimagedoni Imana izahagaragariza insinzi ikomeye ku buryo uko Bibiliya yabiduhishuriye kandi ibiduhishurira ni Imana ubwayo izateranyiriza amahanga yose hamwe kugira ngo ibakubitire hamwe ibahanira amaraso yose y'Abisirayeli yamenetse ku isi n'ay'abakiranutsi b'Imana. Abantu b'abagome, abanyabyaha, abanzi b'ubwoko bw'Imana bazibwira ko igihe cyo gusohoza umugambi wabo mubisha wo gutsembaho Isiraheli ko kigeze, dore ko nta gihe batagiye babigerageza nk'uko twabivuze bigafata ubusa ntibabamareho, nyamara ahubwo kizaba igihe cyo kugira ngo Imana isohoze ibyo yabwiye umuhanuzi wa Ezekiyeli mu bice 38, umurongo wa 4 n'uwa 10, umurongo wa 12, umurongo wa 16 ndetse n'ibice 39 ku murongo wa 2. Nimusoma ayo magambo kuko nta mwanya dufite wo kugenda dusoma Bibiliya, ahubwo mbaha iyo mirongo abari gukurikirana ikiganiro kugira ngo namwe mwisomere mwumve ijambo ry'Imana ribivugaho. Aha rero Imana ivuga ko izatsemba Gogi n'ingabo ze ikabatsembera ku misozi ya Isiraheli. Abahanuzi bera b'Imana bahanuye ko Imana izateranya amahanga yose yateraga Yerusalemu ibatsembe. Zekariya 12 umurongo wa 3 n'uwa 9, igice cya 14 umurongo wa 2 n'uwa 3, Mika ibice 4 umurongo wa 11 kugeza 12, Zefani ibice 2 umurongo w'8, Yoweli ibice 3 umurongo wa 1, uwa 2, uwa 12 n'uwa 14. Iyo mirongo ya Bibiliya yose ivuga ukuntu Imana izegeranyiriza abantu Harimagedoni kugira ngo ibakubitireyo bacike ku bwoko bwa Aburahamu, kandi icyo giye gutabarwa kw'Abisiraheli niho kuzaba kwenda gusohora, kubera yuko hari isezerano ry'Imana rivuga ko Imana izabaga rukira nabo bakemera Mesiya uwo basekuruza wabo babambye, bamugarukira nawe akabagarukira akaboza ibyaha byabo maze bakabana nabera mu buzima bw'iteka ryose mu gihe isi izabigeze ku musozi. Ikindi twavugaho nuko Harimagedoni
Imana izahanisha ibihano bikarishye. Ijambo ry'Imana rirabaza ngo kuki abami bo mwise bagize imidugararo kandi bakabahagurukiye kurwanya Uwiteka n'uwo yasize ariwe Isiraheli, ariko Uwiteka arabaseka cyane. Bivugwa muri Zaburi ya kabiri murongo wa mbere kugeza gatanu. Akabwira ubwoko bwe ati, injira mu bwihisho bwawe wikingirane kugeza aho uburakari bwanjye buzashirira. Azaba ari igihe cy'uburakari bw'Uwiteka arakariye amahanga atera ubwoko bw'Imana kubugirira nabi. Bene data, nimubona isi yaduhindutse mukabona isi iri kugirira nabi ubwoko bw'Imana, mujye musenga Imana mwicecekere, mwirinde guhora mu mutima, ahubwo mutegereze Imana kuko ntabwo izihanganira kurekeraho ngaho. Hari umunsi wayo izahagurukira guhorera ubwoko bw'abera mu izina rya Yesu. Iki rero kirwa igihe cy'uburakari bw'Uwiteka, kikirwa ko hazagaragara igitinyiro cy'Uwiteka ihari Magedoni. Zaburi na 94 murongo wa mbere n'uwa kabiri, ndetse na Yesaya 35 murongo wa kane, havuga ko ari igihe cyo guhora k'Uwiteka kandi ko ari n'igihe cy'umurimo w'inzaduka k'Uwiteka, w'Uwiteka azakorera amahanga yose. Hazabaho umuriro w'amasasu ukongora, Yesaya 37:27, ko azabanywesha ku gikombe cy'ibidandabiranya, Yesaya 51:22, bavandimwe bantu b'Imana. Ndagira ngo turebe ibyahari Magedoni uburyo bizagera no ku byaremwe byose, ngo hakaba umwijima ukomeye utigeze ubaho. Ni icya mbere kigaragaza ko ibyaremwe byose bizahura n'intambara y'ahari Magedoni, nubwo abaturage bose batazaba bayigiyemo. Icya kabiri, imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Icya gatatu, isi zahinda umushyitsi. Icya kane, hazabaho umunsi w'urujijo nk'uko byahanuwe n'umukozi w'Imana Yesaya. Umunsi w'urujijo ngo utaramanywa ntube nijoro, Zekariya 14:6. Ibyo byose ni ibigenda bigaragaza uburemere bw'intambara y'ahari Magedoni. Noneho uburyo insinzi izagaragara bidasubirwaho, Yesu azamanukira ku musozi wa Elayono, arabagirana nk'izuba, yuzuye ubwiza, ikuzo n'icyubahiro gikomeye, ari kumwe n'abera be bose. Mbibutse yuko mbere yuko Yesu amanuka kuza mu cyubahiro cye no gutangaza itangazo ryo guhagarika imirwano yose n'intambara ku isi n'ibyago abantu bagize, azaba yarabanje kuzamura itorero. Birumvikana, itorero rero rizongera kugarukana na Kristo. Ibyo ni irindi somo rirerire twaziga muri bwa bwami nababwiye bw'imyaka 1000, kugira ngo tumenye neza ikizaba giteye Yesu kuza kugaruka ku isi akayikandagizaho ibirenge. Azamanuka rero mu cyubahiro cye ashagawe n'abamarayika b'Imana, kandi azageza ibirenge bye ku musozi wa Elayono uri mu burasirazuba bwa Yerusalemu. Icyo gihe rero nibwo abantu bazamenya yuko ubwami bwari butegerejwe n'amahanga uhereye kera kose burya bwabaye. Nibwo Yesu azatangaza itangazo ry'amahoro, intambara y'ahari Magedoni azayirangirisha kuza kwe. Noneho bituma abaturage b'isi bagira bati, harakaza uje mu izina ry'Uwiteka Imana Nyiringabo. Haleluya. Imana ni nziza. Azashinga ibirenge bye kuri uwo musozi uri mu burasirazuba bwa Yerusalemu, kandi azagaragara mu maso y'abantu bose mbona nkubone. Zekariya 14 wabisangamo murongo wa 3 kugeza 5, urwa kabiri rw'Abatesalonike 2 ku murongo wa 2, ibyahishuriye Yohana ibice 19 murongo wa 11 n'umurongo wa 21. Ingaruka y'intambara hari Magedoni ku mahanga yose, abantu bose bazaba bari muri iyo ntambara bazabona yuko isi yabahindutse, kandi abari mu isi bose bazabona yuko bahuye n'ibyago bikomeye, ariko Yesu niwe uzabomora akabakiza ingaruka zose bahuriye nazo muri iyo ntambara. Azabategekesha gukiranuka, kandi yambaye kudapfa nk'ikamba, nibwo abantu baziruhutsa, agakuraho ibyago n'amakuba n'ibyorezo, abantu bakongera kugira uburame nk'ubwahozeho
yabayeho kera mu gihe cy'aba Adamu na ba Seti na ba Abeli aho abantu bamaraga hafi imyaka igihumbi. Ibyo rero Yesu azabisohoresha umwete we nk'uko yabibwiye abamwizera. Ndabashimiye bene data kubera yuko mwategereye amatwi izi nyigisho kugira ngo mumenye ko imbere yacu hari imanza zikomeye, hari intambara zikomeye zizarangiza ibyago n'amakuba byose abantu bagiriye mu isi. Noneho rero turi mu kurangiza, ndagira ngo mbabwire iri jambo rya nyuma. Mu gihe dutegereje ibi byose bigiye kuzabera ku isi, dukwiye nanone kwibuka umunsi w'Uwiteka wa buri muntu ku giti cye. Nanjye ndimo mbabwira, ndategereje ko ibi byose bizabaho, ariko hari ibyanjye byihuta vuba ahangaha. Nawe uri munyumva, hari ibyawe byihuta vuba ahangaha. Ni umunsi wawe ku Uwiteka, bizwi n'Uwiteka wenyine. Ntajya tugisha inama yaje kutugeza kuri uwo munsi wo kuva muri uyu mubiri kwacu. Ubwo tuburiwe hakiri kare rero, buri muntu wese acunga izamurye. Ntabwo twavuga ngo tubereyeho kuzareba ibi byose bizavurungana mu mperuka, oya. Ahubwo cyane cyane mu gahe kacu dufite ku isi, twebwe abumva ijambo ry'Imana, tutiriwe tubaza byinshi kuri hari Magedoni n'ibindi. Nubwo kubimenya ari ngombwa, kuko birandi yabyandikiye ngo bibe ubwiru, ariko nanone ducunge ubuzima bwacu bw'umwuka kugira ngo umunsi wanjye w'Uwiteka nungeraho, kandi ni ubanziriza ibindi byinshi bigiye kuzabaho. Umunsi wawe nukugeraho uzasange witeguye. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha, kandi mbifurije kuzajya buri wese igihe cye nikimugeraho gutegereza biriya bindi bizaba mu muzi uko, ariko uko tuzaba twarapfuye tumeranye n'Imana nibyo bizagena imibereho yacu igihe kizaza. Ntabwo dufite amatsiko yo kureba intambara ihari Magedoni n'ibindi, dufite amatsiko yo guhura na Yesu mu gihe tuzaba dutahutse tuvuye muri uyu mubiri, habe ejo bundi, mu mwaka utaha, mu myaka iri imbere. Mu gihe gitoya nababwiye yuko muri uyu mubiri tutarama, tumaramo agahe gatoya pari raporo y'abajyaga bamara imyaka 900, twe tukaba tutemerewemo nibura n'imyaka 200. Murumva ko tutambuka twihuta. Muri uku gutambuka rero cunga izamu ryacu neza kugira ngo tuzashobore gukiza amagara yacu. Yesu Kristo wanesheje urupfu rwo ku musaraba, tabahereza umugisha none n'iteka ryose. Amen. Mwami Yesu urakoze kubwa ijambo ryawe uduhaye. Haleluya Yesu. Umugisha mu mitima y'abaryizeye n'abaryakiriye. Bamenye neza ko hari intambara zitabareba, ariko kubimenya ko zizabaho nabyo ni byiza. Ahubwo buri wese arwaniye intambara y'icyaha kugira ngo tuzashobore gukiza amagara yacu ubwo Yesu Kristo azahishurwa. Yesu urakoze Mana kuduhaye kubivuga, kandi ukabuhaye bene data bari hirya no hino ku isi kubyakira no kubyumva mu izina ryiza rya Yesu mucunguzi wacu. Amen. Imana ibahereze umugisha cyane. Hari abantu bashobora gushaka kubavugisha kugira icyo bababaza kubwo iyi nyigisho, kugira ngo nta kindi narenzaho ngiye uretse kubasaba ko mwatanga nimero ya telefone mukoresha. Baba barazibagiwe n'abageze kuri iki kinyamakuru bwa mbere. Nababwira ko ari 0783 5943 8. Nsubiremo 0783 5943 8. Kubari mu bindi bihugu batangiza kode igizwe n'akamenyetso ko guteranya na 25. Yego. Umwami Yesu Kristo waducunguye abaho umugisha, namwe murakoze. Murakoze cyane.